Fasha nyine kuko nabana bo ku mihanda ni impfubyi mbese no kugenda tu mbese tugamije kugira ngo dufashe abana nyine tugabanye abana bo ku mihanda kwigora none se urarebye usanga aha ngaha ari muri Orferina kandi dufashe ni ikigo gifasha impfubyi abo bana bose bibwa ku mihanda ni twebwe dufite kubakira se ariko ubundi abakire bo muri no misi mwabemo na imwebwe mujya munyobera mwafashe bibilia murimo muri somera ijambo umuntu arababwira gufasha abana bo ku mihanda ntimushobora kubyumva ubuse ko iyo mutambutse ku mihanda ko mutora imbwa mukazijyana mu bipango byanyu ubu ni gutora umwana gusanga umwana ku muhanda ukagushobora kumuzana ukaba wamufasha no nje ndimo ndabafasha none imbwa ko muzisanga ku muhanda mukazijyana mu bipango byanyu umwana wo ku muhanda kuba wamuzanuka ukamufasha n'ibyo byaranye ubusizo umukorera ubusingororano muri pandemi n'izi mbwa mwagiye muzana mu bipango byanyu se juru bakubwiye ko tuzarijyanwamo n'abo bana bivuga ibyo mugomba gufasha umwana w'imfubyi koko oya sheri wiki go uri no kunukira umugabo bigeza uje no kudusuzuma mu rugo rwacu se oya nibishoboka kumva kato ngwino musohore rwose na yambo nimba shetani za na yambo nimba shetani